Nabonye televiziyo nziza kwa Ndode Diemano, wayitugurira? N'abana barabimenye ko agira ibikoresho byiza by'imvaburayi. Kwa Ndode Diemano wahasanga ibikoresho bya elektronike by'imvaburayi. Hari water dispenser, gas cooker, amaradiyo, televiziyo, ibikoresho bishyushya amazi bituruka ku mugabane w'i Burayi. Wahasanga nanone frigo, amagaze y'ubwoko bwose, kandi uguze gaze bayikugereza mu rugo. Ni naho wasanga Canal Plus na Canal Box, bafure ku bakeneye umuziki, imashini imesa, rice cooker, blender, microonde n'ibindi. Iduka Ndode Diemano warisanga mu mujyi wa Rubavu rwagati, ahateganye n'isoko rya Gisenyi ku igorofa rya Unity House. Waduhamagara kuri telefone igendanwa 0787076368. Gana iduka Ndode Diemano urahasanga ibikoresho kandi ku giciro cyiza. Yes, reka tubasuze kandi tubaye ikaze mwebwe mwese mwakoze subscribe kuri Bwiza TV ndetse mukamukurikira amakuru ya bwiza.com munsi kundi. Iki ni ikiganiro uruvugiro, ikiganiro cyo kuwa gatanu itariki 17 z'ukwezi kwa gatanu mwaka ni 2024. Uyu munsi muraho muri kumwe na Denis Sengiyumva ndetse na mugenzi wanjye Rutagengwa Viateur, nanjye nagarutse. Yes, mu ruvugiro. Yes. Ikaze. Nuko rero icyumweru turagiheregeze. Turagiheregeze turi kugisoza turi mu mera zacyo. Ariko n'ukwezi kugenda tugucaga tugucagasa. Twaguciyemo kabera ubwo twarengeje iminsi. Yego. Hanyuma rero ikiganiro uruvugiro cy'uyu munsi reka nisabira abantu ibi biganiro byacu bajye babirarikira n'abandi. Yego hari imbuga nkoranyambaga nyinshi baba bakurikirana. Ariko byibura uzi neza yuko atari yamenya bwiza gukora sharing hanyuma bimugereho nawe atumenye. Namara kutumenya akore subscribe uwo duhorane buri munsi uko tuyinjiye hano yaba mu biganiro biri live cyangwa se n'ibindi bijyaho nyuma noneho ajya bibona. Mudutere n'inkunga kugira ngo tubashe kwiyubaka tugere kuri byinshi kuko hari igihe tuzajya tubagezaho inkuru zikomeye kandi ziryoshye kandi mukeneye mu bundi buryo bushimishije. Mudutere inkunga mu buryo bubiri ari uburyo bw'amafaranga ndetse munaduha ibikorwa byanyu tubyamamaze. Iyo muduha ibikorwa byanyu turabimenyekanisha ariko natwe ayo mafaranga akagira icyo adufasha. Reka tunyarukire hariya mu kagari ka Kibenga ni mu murenge wa Ndera ni mu karere ka Gasabo. Turahasanga Rakarida Guest Garden hanyuma na hantu heza cyane hari amacumbi hari amacumbi meza cyane ibitanda kandi ku biciro bibereye buri wese bitewe n'ikigero urimo. Hari ibyo kunywa n'ibyo kurya. Ibyo kunywa hari ibisembuye ndetse n'ibidasembuye, hakaba ibyo kurya birimo inkoko itekanye umuceri mama we. Denis. Eba nuko zagerayo kabisa nanjye nkifata neza. Yego. Hari garden ndi kubona mu izina rya bivuze ko ari n'ubusitani bushobora kuba. Yes, hari ubusitani, hari ubusitani abana ntarungu kuko hari imyicungo y'abana myiza cyane buri mugoroba ubona ababyeyi bazanye n'abana babo. Noneho rero za bingaro zaho. Yego. Zirimo imigano, hateyemo imigano. Usanga ihuha akayaga kaza ku buryo iyo uhageze wari ufite ibibazo akayaga kaguhuha mu mutwe ukumva biragenda nkanyombere. Yes. Hanyuma rero abakoresha ubukwe hari itente ishobora kwakira abantu bawe bose wifuza ntihagire n'umwe ubura wajya. Hari parking, hari internet y'ubuntu rwose. Iyo hari uri mu byumba byaho nta kwirirwa ujya kugura data reka bakubwira password gusa ibintu bikikora. Hanyuma rero Kigali no Rakarida Garden, Rakarida Guest Garden ushaka kubahamagara ubwo nabashaka gukora reservation cyane cyane abantu bafite ubukwe bwo gusezerana mu murenge wa Ndera. Abantu bafite gusezerana mu murenge turabizi neza yuko buri wa kane bahingira. Nta handi muzajya mwiyakirira uretse muri Rakarida Guest Garden. Hanyuma abava hirya no hino muje muri Kigali namwe mujye mu bookinga mujye kuharuhukira mujye uba wirebera indege ziguruka hakurya i Kanombe. Hamagara rero 07
92 40 19 79 07 92 40 19 79 cyangwa se 07 24 31 96 67. Ubwo Advent yo muri La Carida Guest Garden turacyayitegura, hanyuma irabageraho murebe ibyo byumba ukuntu biteye amabengeza. Denis, rero uruvugiro rw'uyu munsi tugiye kuruvuga miki? Yes, mbere yuko wenda ngera ku ngingo turi buganire uyu munsi, reka mbanze nsuhuza abantu nkabangahe mere kuri Busy Alain, Chanel Nzeyimana, Chris Jen, Chantal Makuraza, Damien Nkaka, Emabre Karake, Kibuka Jean Pierre Mugisha, Singreto Joseph, Jacqueline Nyirabazayire, nagusuje François Xavier, nawe nagusuje Alphonse Shaka, Emma Safari Paul Kenti, bayuza bose, uwo bita Muhire Mike, uwo bita Chanel Nzeyimana, uwo bita Sebunyana Eliezer, Murayire Diedone, wise Gitega 350, Sharia Byarimana, Emma Brekarache, Sebunyana, akabandi kubasubiramo hari Mugwaneza Inosa, François Byarimana Rubavu, abakurikira Bwiza TV bose bari hanze y'u Rwanda, navuga nka ba Mandela, Moses bari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Ramazan ari mu Fransa, na Marigoretti ba Kaka Wilson, ba Elijah bari muri Saudi Arabia, nabandi nabandi mwese, nibagiwe Boni uri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ndetse na Dias Connect TV Eric urakomeye, Eric ari muri Denmark. Abandika rero utahaje, mujye munyandikira mumbwire uwo washishikarije kureba Bwiza cyangwa se uwo washayarinze Bwiza TV, mujye mubyandikamo na uzajye umbwira nk'abantu batanu mbagusuhurize. Yes, hanyuma rero ti turaganira kuki uyu munsi, uyu munsi nk'uko wabyumvise cyangwa wabibonye, umukuru w'igihugu yabaye nimero ya mbere mu gutanga kandidatire ye ku mwanya w'umukuru w'igihugu, ndetse kandidatire we yakiriwe n'ababishinzwe, nibyo turi bugarukeho. Ubwo turi burebe ibijyanye n'amatora, ibiri kuvugwa kuri aya matora yo mu kwa karindwi, turi bugende tubigarukaho. Hanyuma Inyanza bagire gutya bavumbura umugabo umaze imyaka 23 mu mwobo. Yari yaracukuye indake rwose bita Narindwa. Ubwo yari umuntu ukurikiranywe kugira uruhare muri Jenoside, ariko iyo myaka yose yarayimaze mu mwobo, nta muntu uzi ahantu aherereye usibye wari umucumbiki. Ngo ni imyaka ingahe? 23. Ni ukuvuga ngo hari irindwi ashobora kuba yarabaye hanze. Ni ukuvuga ngo yarahungutse ahita yigira mu mwobo cyane. Hanyuma birumvikana, ntago twava mu ruvugiro tutateye akajisho hakurya mu gihugu cy'abaturanyi muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ubu amakuru ahari uyu munsi aratubwira ko abawazarendo baba bagiye guhindurirwa inifomo, bakaba batandukanye na bano bantu ba FRDC. Bagiye kubatandukanya ni bya bitenge by'ina. Aba ni bintu bari bambaraga ibitenge. Nawamenya. Hagati aho M23 rero yaraye yigaruriye uduce twinshi, aho ni kuri uyu wa kane, ni muri Kivu y'Amajyaruguru, nyuma y'imirwano yabahuje n'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Turi burebe utwo duce dushobora kuba twafashwe, ndumva ari nibyo turi buganireho uyu munsi. Nibyo rero, burya abize itangazamakuru ngira ngo babigishije yuko buri gihe cyose ubugomba guhera ku nkuru iri mu mukuru w'igihugu. Kuri uyu wa gatanu rero, ni ku itariki 17 Gicurasi, umukuru w'igihugu Paul Kagame akaba yashyikirije komisiyo y'igihugu y'amatora kandidatire yo ku mwanya w'umukuru w'igihugu mu matora azaba muri Nyakanga muri uyu mwaka. Wabonye ko yagiye anaherekejwe na madamu we cyane. Yamuherekeje none se so mu muryango wa RPF. Uyu rero ni umukuru w'igihugu nk'uko umuryango wa RPF nyine wabimutoreye, bamutoreye kuzahagararira umuryango wa RPF Inkotanyi
mukwiyamamaza ku mwanya wa perezida wa Repubulika. Ngira ngo rero gutanga kandidatire cyangwa se kujyana ibyangombwa bikwemerera kuziyamamariza umwanya wa perezida wa Repubulika byatangiye uyu munsi. Bizasoza kuri 30 ngira ngo. Yes, 30 z'uko kwezi. Yego. Ubwo rero yabaye number 1. Yabimburiye abandi. Aha, hanyuma rero uwavuga ko Perezida Kagame ahabwa n'amahirwe yo kongera gutorwa niyaba yibeshye. Oya, ntacyo waba wibeshyeho. Ntabwo ari kampanye dukoze. Ibyo ni ihame rwose, nta n'uwabigukubitira. Yes, nuko rero agezeyo Bwiza iravuga iki? Bwiza iravuga ko nyine yarayekejwe na Madamu Jeannette Kagame ndetse n'umunyamabanga mukuru wa RPF Inkotanyi ni Gasama Gera Wellars. Yego. Akaba rero yatanze izo mpapuro zose zishyikiriza ukuriye komisiyo y'igihugu y'amatora ziranakirwa. Ariko ikibazo wenda dushobora kwibaza, hano hari umuntu wanditse inkuru arabaza ati kuki bahisemo gushyigikira FPR kandi bafite imitwe ya politiki yabo. Ibyo ni ibindi ku bijyanye n'izo mpapuro yashyikirije twari twabishoje. Sinari nzi ko byibura hari n'icyahavugiwe. Nta cyahavugiwe kuko ntabwo ari umwanya wo kwiyamamaza, ni ukudepoza. Ni ukudepoza. Gusa ahageze abakozi uhereye kuri perezida wa komisiyo y'amatora Oda Gasinzigwa bari bamutegereje kuko ni randevu, bari basabye randevu birumvikana. Ntabwo wajya utunguranye utasabye randevu. Hanyuma burahaguruka nk'abubaha umukuru w'igihugu nyine, hanyuma yicara ibumoso bwa Oda Gasinzigwa ati aka kanya twakiriye umukandida wa RPF Inkotanyi watanzwe na RPF Inkotanyi, turagira ngo adushyikirize impapuro zimuhesha uburenganzira bwo guhagararira iryo shyaka RPF Inkotanyi. Hanyuma ahita akurayo fayiro ebyiri, birumvikana ko harimo imwe bari bumusinyire pour reception ko yabihashyikirije, noneho arabimuhereza ati byose birahangaha. Yes, turi buze kumva ibyavugiwe hariya mu magambo makeya ubwo yatangaga ziriya kandidatire. Buriya nta no kuhatinda bwo biba birangiye ahita yigendera. Gusa nyine nk'uko narimbikomojeho, hari abari kwibaza impamvu ano mashyaka yahisemo gushyigikira FPR kandi nayo afite imitwe ya politiki. Ayo mashyaka rero ubusanzwe mu Rwanda ari amashyaka yemewe agera kuri 11, harimo PSD, PR, DPR, PS Imberakuri, PSP, PDC, PSR, FPR Inkotanyi, PPC, DGPR, ubwo ni Green Party ndetse na PDI. Ariko muri ayo mashyaka harimo amwe n'amwe yamaze kwemeza ko azashyigikira umukuru w'igihugu. Harimo nk'iringiri rya PDI. Yego, ryo si n'ubwa mbere ryaba rikoze ibi ngibi, birasanzwe ngo ni ishyaka ntangarugero muri demokarasi ryashinzwe mu gihe cy'1991 hagamijwe guharanira ko igihugu gikomeza kuyoborwa muri demokarasi y'ubwumvikane n'ibitekerezo bya politiki binyuranye n'avangura iryo ari ryo ryose, buri munyarwanda akagira uburenganzira bwo gutanga ibitekerezo. PDI ubundi kera mbere amashyaka akivuka ryari ishyaka riharanira demokarasi ya kisilamu. Ariko noneho muri ino leta yacu, kubera yuko tutifuza yuko amashyaka ashingira ku madini cyangwa se ubwoko cyangwa se uturere, bahise bahinduramo ni ideyari harya. Iriya yahindutse ideyari. Ubundi yari isilamiki, bahinduramo ideyari. Ubwo rero PDI ya Fazil ati byanze bikunze ngomba gushyigikira baba wa taifa. Yes, impamvu yatanze yaravuze ati nka PDI kubera ko dushyigikiye umukandida Paul Kagame, afite manifesto yemejwe mu kiswe imigambi y'umuryango FPR Inkotanyi 2024-2029. Twebwe gahunda yacu ni iyo gutuma tugira uruhare muri iyo manifesto, igashyirwa mu bikorwa uko bikwiye, ikagira amategeko ayishingiyeho, tukabigiramo uruhare nka PDI, tukagira abadepite mu nteko bakagira uruhare mu gutegura amategeko ayishyira mu bikorwa, bakagira n'uruhare mu kugenzura abagize guverinoma aba yashyizeho ngo bayishyire mu bikorwa. Yawe yaranabyivugiye ati twebwe ntitugiye kwirarira muri PDI, tubona nta muntu wahatana nawe. Noneho yongeraho yuko byibura muri PDI ku mwanya w'abadepite bazapfa guhatana. Bazahatana ariko ku mwanya wa perezida wa Repubulika ati twebwe tubona nta wundi. Yego. Nta wundi.
Nuko rero andi mashyaka nayo ni nayahe PSR. PSR ni ishyaka rya gisosialist rirengera abakozi mu Rwanda rikaba ryarashinzwe 91 naryo hagamijwe impinduramatwara ku mitekerereze n'imiyoborere y'igihugu. Kubijyanye rero n'imyitegura y'amatora ngo abarwana shyaka birishyaka babigeze kure kubera ko yaba imyambaro cyangwa n'ibindi bazifashisha bamaze kubishyira ku murongo. Hanyuma umuyobozi w'irishyaka Jean Baptiste Rucibigango avuga ko abarwana shyaka bemeje ko nta wundi bagomba gushyigikira mu matora y'umukuru w'igihugu uretse Perezida Paul Kagame. Ubwo nabonuko. Yes, uyu rero we aravuga ati kubera ko mu Kinyarwanda avuga ko nta uhindura ikipe itsinda ni kimwe n'umukozi ukora neza. Abarwana shyaka bavuga ko afite ubushobozi ubunararibonye n'ubumenyi ariko icy'ingenzi nuko yateje imbere igihugu. Yaribaye irya kabiri. Iryo ribaye irya kabiri. PSR na PDI PSP. Ishyaka ngo ry'ubwisungane rigamije iterambere rikaba ryarashinzwe muri 2003. Ya ubuyobozi rero bukuru bwa PSP buvuga ko bwiteguye neza amatora nyine nk'uko bisanzwe kimwe no mu biho byashize iby'amatora. Ubuyobozi bukuru bw'irishyaka buvuga ko no kuri inshuro bazifatanya na FPR inkotanyi mu matora y'umukuru w'igihugu ndetse n'abadepite. Umuyobozi waryo ni Alphonse Nkubana yabwiye Kigali Today ko bafite umuntu bemera mu gihugu kandi nta wa musimbu. Nkubana ariko ubundi ntibyari difitwe n'umudamu umukabaramba mukabaranga. Hari abadamu babiri bafite amashyaka abiri bafite izina rimwe rijya gusa mukabaramba na mukabaranga. Mukabonane cyangwa oya. Ya. Reka turebe niba umugeraho. Reka tujye kuri PSD ubwo amaze kuba amashyaka agera muri 4. Ari PDI, ari PSR, ari PDI, ari ino PSP ndetse ubwo tugiye kuri PSD rya 4. Naryo Yes, ngo ni kongere y'igihugu ishyaka riharanira demokarasi n'imibereho myiza y'abaturage yemeje ko iryo shyaka rizashyigikira Paul Kagame mu matora y'umukuru w'igihugu. Perezida waryo ni Dr. Vincent Biruta. Yavuze ko Paul Kagame amaze kugeza abanyarwanda kuri byinshi kandi ko abayoboke b'ishyaka PSD biteguye gukomezanya nawe kugira ngo ibyo byiza bizakomeze. Kandi iyi PSD yo yahatanye inshuro ebyiri. Yego. Yahatanye ubwa mbere niba hari harahatanye Prosper inde Higiro. Higiro Prosper. Hari ryari? Muri manda ya mbere, muri manda ya kabiri. Manda ya kabiri yande. Yo 2010 harya dutoye kangahe 2003 2007 na 2010 2003 2007 na 2017 yego noneho sasa muri 2007 PSD yohereje Higiro 2010 yes 2010 yohereje oya 2007 2010 haje nta ukuru ryayo PSD yohereje nta ukuru ryayo Jean Damascene ariyamamaza yego yari yamamaje aratsindwa birumvikana. PSD icyo nashaka kuvuga yo ihatanye kabiri. Okay. None kuri iyi nshuro nabo bemeye gushyigikira umukandida wa FPR. Ubwo nanze kwirirwa ngundagurana n'amatariki n'abahatanga icyo gihe gusa ihatanye kabiri. Yego. Hanyuma irindi shyaka rero ubwo ni irya gatanu ni PS Imberakuri. Ishyaka rivuga ko ritavuga rumwe n'ubutegetsi riharanira imibereho myiza y'abaturage ryemewe mu mashyaka yemewe mu Rwanda. Ryemewe muri 2009 biteganyijwe ko manifeste bazakoresha mu matora ategajwe mu Nyakanga izemerezwa mu nteko rusange y'abarwana shyaka izaba mu mpera za Gicurasi ari naho azemerezwamo abaziyamamaza ku mwanya w'abadepite ndetse n'uw'umukuru w'igihugu niba hari abazabikora. Iri ngiri ndabona ritari mu bazashyigikira Perezida Kagame ariko dushobora kuba wa mugani twabivanze PSD na PRI. PSD yamaze kwidekarara yuko izashyigikira Perezida. Reka turebe PRI icyo iyo ivuga. Mu by'ukuri ntabwo twirengagiza ibyo twagezeho nk'igihugu kandi tubigejejweho na Perezida Paul Kagame. Ibyo yagejeje ku Banyarwanda ni nabyo natwe nk'ishyaka PRI twaharaniye. Twaharaniye ko Abanyarwanda babaho bakishyira bakizana bakagira ubutabera bakagira amajyambere ni amahame y'ishingiro. Iri shyaka rero ku itariki 24 z'ukwa gatatu ryemeje ko rizashyigikira umukandida wa FPR Inkotanyi. Okay, bigaragara yuko nta yandi mashyaka azahatana. Yes. PDC. Kuko na PDC. Green Party nabo nta mukandida bazatanga.
EDC nayo yamaze kwemeza ko rizafatanya na RPF. Twitegure neke igiye kwakira ishyaka RPF gusa n'abakandida bigenga. Green Party nayo izatanga umukandida ku mwanya w'umukuru w'igihugu. Oya. Nibyo. Nibyo. Habineza ziyamamaze. Yamaze no kwemezwa ahubwo n'ishyaka. Naga confusion naringize twaravugaga tutese ko yarafite umwanya mu nteko ishinga amategeko akaba agiye kwiyamamariza umwanya wa president tayari buriya mu nteko ishinga amategeko we ntakigiyemo ashobora kuzoherezayo nka numero D kuri we Green Party ziyamamaza nibyo yes hanyuma vyatukimara kumva ibyo no mashyaka yatangaje na mashyaka agera muri atanu nago ari amashyaka y'utwana amashyaka nka PL ishyaka nka PSD nago ari amashyaka na PDI ndetse nago ari ishyaka akomeye yahatanye na leta ya Habyarimana cyane kuki ano mashyaka na n'ubu acyumva agikomeye ku mukandida wa RPF aho gushakamo umukandida wajya guhangana nawe. Nibyo nyine barareba bagasanga ibyo Perezida Kagame amaze kugeza ku Rwanda bo ntacyo barenzaho. Manifesto ya RPF yo ibari hejuru irenze yabo kure cyane ko urabona aya mashyaka yose ari muri forum imwe. Ihuriro nyunguranabitekerezo ry'imitwe ya politiki aba bahurira mu nama nyinshi basanga rero manifesto ya RPF ari ngombwa kuyishyigikira cyane ko ejo bundi banayidusomeye mu nama zabaye mu tugari harimo ibintu byinshi noneho RPF igiye gukora nk'uko nabivuze mu kiganiro cy'ubushize ikintu cyaryoheye muri byose nuko mu byo RPF izazana harimo ishuri ry'icyitegererezo ryo gutwara indege. Subwa mbere ryumvise hano mu Rwanda. Yes, hanyuma tutarageraho. Aya mashyaka ntiba nka Green Party. Ni ishyaka rishyashya rwose rikiri ritoya ugereranyije n'aya mashyaka. Yego. None kuba ryo riba ryatanze umukandida nuko rero ritabona ibyo umukandida wa RPF cyangwa ibyo ishyaka RPF yakoze nuko riba ritabibona kuki ryo riba ryatanze umukandida urabizi ko Frank Habineza buri gihe avuga yuko ari we opposition ikindi kibazo buri shyaka rigira manifesto hanyuma amashyaka agira muranga yose aravuga ati manifesto ya RPF rwose nta kintu tuyinenga yego why kuki bata kuki ano mashyaka batasenya ahubwo bakasenyera mu ishyaka bagakora ishyaka rimwe ko bahuje ingenga bitekereza oya nanone widusubiza muri bwa bwato oya si ubwato kuko hari abantu bavuga ati ano mashyaka ari mu Rwanda amenshi abeshejweho no gushaka imyanya gusa mu nteko muri za ministeri ariko nta yindi ntumbero afite erega RPF yakoze byinshi urabona RPF ingabo zayo nizo zahagaritse genocide zibohora igihugu yego nandi mashyaka burya yayitizaga umurindi kuko RPF yakubitaga hariya ku rugamba abandi nabo hano mu gihugu ikina niba kimereye nabi bakizengereje muri za mitingi ndetse no mu ndirimbo n'ibindi byinshi nabo rwose nubwo RPF yo yakoreraga hirya hariya mu Mutara ariko nabo mu Rwanda burya bari bakijegeje ariko noneho barareba bagasanga RPF ibyo yaje irwanira rwose imaze kubibagezaho noneho bo icyo barwanyirizaga Habyarimana ntabwo kikiriho none kuki batayise basesa ayo mashyaka ari bakitakiriho bakayoboka FPL ni ya myanya nyine ndi kukubwira abantu benshi batekereza ko ari cyo kiba kibahangayikisha ariko atari uguhangana na FPL cyangwa se kubwa mbese ni ukuvuga ngo bishobotse bakabaye bari muri FPL uregira ngo FPL bayikorere nk'ibyo bakoreye MLND ndese oye bahangane nayo nabo bashyira hariya ideoloji zabo cyangwa se ibitekerezo byabo hanyuma abanyarwanda bahitemo hatana n'abandi ngo ibitekerezo bye abisunike nawe ngo bigire imbere nuko rero bwiza bati Frank aravuga iki umuyobozi rero w'ishyaka riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije mu Rwanda ni Dr. Frank Habineza yagaragaje ko muri iki gihe bikigoye kuba hari uwahatana mu matora na Perezida Paul Kagame akamutsinda kubera impamvu zirimo ubushobozi buke yego
Dr. Akona yamumenyeshe ko Kagame ushobora no kumujyana no muri Algeria agatsinda perezida wawe ukamujyana muri Senegal nta munyarwanda uri bumutore agatsinda umukandida bahanganye abarundi ntibirirwaga barira ngo bamubatize icyumweru kimwe nuko Frank ati kirero icya mbere ni ubushobozi ati Dr. Abineza avuga ati numwe mu banyapolitiki batanga hano nari mbeshye Habineza nyine numwe mu banyapolitiki batangaje kuba ziyamaze amatora y'umukuru w'igihugu uteganjwe mu Nyakanga gusa mu kiganiro uno mugabo aherutse kujyana na Jeune Afrique yavuze ko mu byo ashyize imbere harimo gutuma abanyarwanda ndetse n'itangazamakuru bagira ubwisanzure bwo gutanga ibitekerezo byabo bijyanye no kuba hari abahitamo kuruca bakarumira birinda ko bashobora guhura n'ibibazo reka nshake ibyo avuga kuri Perezida Kagame ati ati perezida afite ishyaka rifite ubwiganze guhera muri 94 rihabwa amafaranga ahagije ndetse rinafite amateka afite aho ahuriye n'irangira rya jenoside biragoye gutanga igisubizo mu gihe mbajijwe icyo nifuza guhindura ndetse n'uko nifuza kugera ku ntsinzi turacyakeneye kugaragaza ko twiteguye ndetse tunafite ubushobozi bwo gukora umukoro udutegereje ndetse no guhangana n'ibitagenda neza mu gihugu cyacu. Yego. Avuga yuko ishyaka RPF rifite imari, rifite amafaranga. Cyakora byo RPF ni rimwe mu mashyaka akize muri kano karere turimo. Ni rimwe mu mashyaka akize kubera ibikorwa byinshi bagiye bashoramo imari. Noneho aho ngaho aho avuze ko ari ishyaka rihabwa amafaranga. Rihabwa amafaranga nande kubera yuko ritsinda amatora kandi ishyaka ritsinze amatora hari amafaranga komisiyo y'igihugu y'amatora irigenera kugira ngo bazibe icyuho cyaho bakuye biyamamaza n'abatatsinze abagize 5 pursa nabo hari amafaranga bagenerwa nago ari 5 pursa bamaze kugirwa na bangahe barayatanze nyine ubushize muri bya bikorwa ubunungu bariko azatangwa bazagira amajwi 5% hari byo bazagenerwa cyane cyane mu badepite ubwo rero Frank Habineza ati nubwo ngiye guhatana ariko nakoraho nkababwa ririya shyaka rwose rifite imbaraga rifite n'umutungo nubwo ngiye guhatana ariko ni nko kwigerezaho ni nkaho ariko yavuze Ati rero ku ruhande rwacu twakoze uko dushoboye nubwo mu matora y'umukuru w'igihugu muri 2017 nagize amajwi make ariko mu matora y'abadepite yo muri 2018 twitwaye neza kuri ubu dufite intebe ebyiri mu mutwe w'abadepite ndetse n'undi umwe muri sena ibi byatwemereye kugira uruhare mu mategeko nyarwanda ndetse ingingo nyinshi twaganiriyeho muri manifesto yacu zarakiriwe ahubwo arahita ajya muri sena kimwe n'uko yaba na minisitiri wabibwirwa n'iki Green Party ntabwo yabona umwanya wa minisiteri haracyari kare ese ubundi viate buno bana abanyapolitiki bo ntabwo iyo biherereye bagera gutya bakajya gutora Kagame nubwo bavuga ngo bahanganye nawe yego nyine ubundi nge nigeze kubaza umuyobozi wa Parti Liberale akiri mitari ndamubaza nti honorable abanyamuryango b'ishyaka ryawe bangana iki ati baragera mu 1000 ngo niba ari 100 ntese ushingira kubatoye ishyaka rya nyatoya ati mu banyamuryango bacu hari n'abatora Kagame cyane none byagutangaza rero Frank nawe agiye agatera igikumwe kuri RPF agategereza ibiva handi ibyo ntacyo bitwaye iyo rero yari duteranyije hano ukaba urangiye Yes, yari yihambye. Nyuma y'imyaka 23 rero ubwo ngubwo agiye gukatirwa indi nyamara buri yazagahita yishyikiriza ubutabera hari igihe ngubu rwose barimo arasoza igihano. Ntavuze yuko yagarutse 2001 avuye muri Kongo. Icyo gihe inkiko gacaca zari zirimbanyije. Icyo gihe iyo yirega kemera icyaha bari kumuhatije cyane akaba yarishuje yaritahiye none ubu ngubu niba gacaca nta hantu yigeze mukatira ariko byanze bikunze yaramukatiye ariko gacaca yakatiraga uwo yaburanishije
ubu ngo bagiye kujya mu nkiko zisanzwe inagera yakemera icyaha nkiko zifite icyo zizamugenera agende none hava ikuzimu ajya ibuntu uzi ko muri gereza haruta ikuzimu aha ngaho rero uwo ni Narindwa rwose umugabo amafoto abantu babasha gusura bwiza.com urebe ni foto ye ari mu mwobo ndetse iyi foto yanakwirakwijwe ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye abantu batandukanye bayibonye reka rero tugana no ku musozo tuve mu Rwanda twerekeza muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo aho ubu ngubu amakuru avuga ko abawazalendo bagiye guhabwa impuzankano zibatandukanya na FRDC n'abayobozi b'intara kivuye amajyaruguru rero ngo barateganya guha imitwe itwara gisirikare ya wazalendo imyenda idasanzwe yo kubatandukanya n'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kwa gatatu ku itariki 15 Gicurasi mu kiganiro n'abanyamakuru ubwo yabazwaga ku myitwarire ya wazalendo Guverineri wa Kivu y'Amajyaruguru General Major Peter Chirimwami yatangaje ko agiye gushyirwaho ingamba zo kurushaho kongera umutekano muri uyu mutwe witwara gisirikare. Ese kwitwara uko abawazalendo bitwara no kwera uniform bambaye cyangwa ni mitwe yabo? Okay, bigiye gusobanuka. Bigiye gusobanuka. Ahubwo aha ni byiza cyane. Nibajya ku rugamba M23 igimenye iti ni zambwa z'abawazalendo muze tuzirimarimo burya arapiye irwana iyo yarwanaga n'abajandarume yarabimenyaga ni zambwa z'abajandarume yarabimenyaga noneho igasika itanzitse ubu rero 23 bigiye gucayuka bisobanuke niba ari abawazalendo he kugira ibyo abawazalendo bakora ngo byitirirwe FRDC he kugira ibyo FRDC ikora ngo byitirirwe bose muri rusange reka tutegereze iyo mpuzankano turebe hanyuma se ibyo FRDC yakoraga bikitirirwa wazalendo byo izo noneho bizongera kwitirirwa nde ko ari umutego nabo bitayemo yego nyine Chirimwami ati tugiye kuvugura ubushobozi bwa wazalendo no kubaha igenamigambi ryihariye turimo kugwa mu mutego w'abanzi badashaka kubona wazalendo ikora mu kurengera abaturage babo Wazalendo izakomeza ibikorwa byayo byo kurinda igihugu icyo tugiye gukora ni ukubongerera ubushobozi no kubaha imyenda ibatandukanya na FRDC. Ubuhe bushobozi ubushobozi mudaha igisirikare mugiye kubuha Wazalendo. Ayayayayaya. Nta training bigeze bahabwa. Bagiye guhabwa uniform. Barahita bumva nabo ubwabo baremereye kuko bafite umwambaro ubaranga. Ubanza buno bushobozi avuga n'izo training zirimo ariko. Nibabanze icyo mbere yo kugura imyenda nibabanze biba training none se amakosa bari gushinja wazalendo niyo yonyine yakora muri FRDC amakosa ntago akorwamo bose nibamwe ariko noneho nibivanguke bijye bimenyekana wakoze amakosa wenda nayo nigende ikarwana ikagira igikorwa cyiza kizimikora bimenyekana yuko wazalendo hari icyo yakoze ubundi giye ubundi uzi neza yuko wazalendo giye mbafata nk'umutwe w'interahamwe kereka niba badodesheje ibitenge nka bya bindi Habyarimana yari yaradodesheje interahamwe naho kugenda ukagura uniform ugashyiraho ikirango cya leta ngo aba ni wazalendo ibyo ntacyo bimaze ntacyo nuko buri ibyo bakora no kubeshya beshya hanyuma Lieutenant General Padiri Burenda David yagizwe umuhuzabikorwa w'igihugu w'igisirikare nkuko ngo itegeko rya perezida ryashyizwe ahagaragara mu kuboza umwaka ushize ribivuga hanyuma abandi ba generali babiri uwo bita Mayanga Makishuba Janvier yagizwe umuyobozi wungirije w'igihugu uhuza ibikorwa by'ubutasi naho brigadier general Godas Sumpa Emery agirwa umuhuza w'ibikorwa wungirije w'igihugu ushinzwe ubukangurambaga iyo myanya natwe ariko baherutse kuyishyiraho mu minsi ishize hano mu Rwanda nubwo ntibuka bayihaye ariko hari imyanya ijya gusa niyo ngiyo bashyizeho yego ubwo rero abo ngabo nta gihindu nta gishya hanyuma ku rugamba rero ejo kuwa kane M23 yafashe uduce dushya tw'intara ya Kivu y'Amajyaruguru imirwano hagati y'impande zombi kuwa kane yabereye mu bice bya teritwari za Masisi na Rucuru aho ingabo za leta zimaze iminsi zigaba ibitero ku birindiro by'inyeshyamba
Amakuru agera kuri Bwiza avuga ko muri Masisi imirwano yasize M23 yigaruriye agace ka Mahanga mu gihe muri Rucuru yigaruriye uduce twa Birundure Mirangi na Burindi duherereye hafi ya Kanyabayonga. Imirwano rero kuwa kane ngo yaje kuri kindi ikomeye yabaye kuwa gatatu yasize ingabo za leta zikwimishwaro zinata intwaro nyinshi n'amasasu nk'uko leta na Koloneli Wiringoma uvugira isikari cya M23 yabyemeje. Amafoto yashyizwe ahagaragara rero yerekana umurundo w'intwaro zibarirwa muri za mirongo M23 afatiye mu gace ka Rwindi ubwo ingabo za Congo na MFDLR wazarenda bacanshuri ingabo z'Uburundi na SADC bacanwagaho umuriro bagahitamo gukizwa n'amaguru. Yego. Ariko iyo Kanyabayonga yo habura iki ngo ifatwe? Kanyabayonga impamvu nyumva vuba nuko mu minsi ishize iyo habaga habaye pasahutu yabariye abasirikare batahutse bo muri FDLR habagaho guhuza abari Kanyabayonga n'abari bashyizeho za kamera dukoresha ikoranabuhanga rya Skype abari Kanyabayonga bareba ibiri kubera imutobo ari uburyo bwo kubashishikariza gutaha ngo wasangaga abo basirikare bo muri FDLR bari Kanyabayonga mu minsi ya mbere babaga bicaye ku ntebe bariho bakurikirana ibiri kubera imutobo noneho abamutobo bamara no gusezererwa bamaze guhabwa n'amafaranga bakajya kuri kamera bakajya babwira batari ko shawe kanaka ko tuziranye waje kureba ntambaye umupira mwiza dore niranga muntu dore n'amafaranga bampaye we watashye noneho abo bari Kanyabayonga igihe kigeze noneho za ntebe bajyaga bicaraho bakajya bahicaza ubwana abana sinzi impamvu Kanyabayonga batayikuramo byibura ngo nabare na FDLR iyo ikubitwe uretse ko wenda ubwo ngubwo yamaze kunyanyagira mu bindi bicaho irwanira ariko byibura nabari abanyarwanda bari iyo bakaba bataha nabo bana twabaga tureba Kanyabayonga rero bazagiremo bayinkurire mu nzira naive mu nzira birangire bazayigukurire mu nzira. Hanyuma uyu munsi muri kino gitondo Colonel Bahati Erasto wa M23 yagiye aho bita Gashuga muri Kongo bayita Kashuka avuga ko yatanze nyine ubutumwa bukakaye cyane avuga mu kirimi cyaho aravuga ati izi nyamaswa z'abawazarenda ba FRDC n'aba FDLR ati ntabwo bazongera gukandagira muri kino giturage cyiza ati rwose ibyo bintu mubimenye ati ntabwo bazongera kuha koza ibirenge cyangwa se kwa crossing ntibaziguruke icyo gihe bari kwizeza abaturage umutekano bari kubabwira ati mushiri gishyika umutekano wanyu urarinzwe ntabwo harya ngo nabake ntabwo izo mbwebwe zizahagaruka ntabwo nabashije kumva neza ubutumwa yabahaye kubera ikibazo cya interineti rwose kimaze iminsi hano hanze kirabangamye cyane numvaga nifuza kumva ubutumwa yabahaye ariko irarodinga ntabwo isoza kubera interineti nkeya nyine ntumvise kongera volume yo kuri mashini irahita yivana yavugaga mu kinyarwanda ati twumvikane baturage bigashuga baranabafite rero reba abaturage bahari hanyuma hari bamwe mu bagize icyo bavuga rero ku byo yatangaje nubwo tutabashije kubyumva uwo bita Bahati Jisire yavuze ati ubu butumwa ndabukunze cyane burakomeye kandi buratanga icyizere abaturage bacu ntibigeze bamenya amahoro ati nk'ayo bafite ubu ngubu ati tuzatsinda kandi nta muntu uzabitubuza undi bita Save Goma yego ari igifaransa yakoresha hano cyangwa ngo rezingegera ki ave declaré la mort de Bahati kiriso suicide d'autre ave dit qu'il était handicap kiriso jeté dans le fleuve ati Bahati est vivant il sera vivant pendant la célébration totale de la victoire à Kinshasa ati rero babandi bavuga ko Bahati yapfuye ati nibiyahure
ati abandi bavuga ko yamugaye cyangwa abaye kimuga ati nabo binage mu ruzi batarahari ni muzima kandi azahoraho kugeza igihe tuzaba duselebure intsinzi ikinshasa batsinzereza ingegeri ingegera ari umuzirikare wacu no hano harundi rero wagira ngo niwe uno muntu twaheragaho yasubizaga ngo iyi ni video ya kera ngo turabizi neza ko bati nta kaboka kigira kw'iburyo bagaciye ngo kacikiye muri bombardement za drone ngo none ngo ngagenda akandi kaboko mu mufuka nyamara Sugira Mireye ni umuntu ukurikira cyane mu Ventura abari kumwe nayo kenshi niwe ushyizeho ino video avuga ko muri kino gitondo aribwo uno mugabo bahatiriye tuna Colonel bati yagiye ni Colonel nari mukuyeho wagira ngo ninjye wayamuhaye nibwo yagiye nyine hariya hantu kandi yanayakuye muri leta agenda abashyiriye ubwo butumwa ya ndumva rero ari ibyo biheruka gusa wenda tugarutse gato mu Rwanda Brigadier General Karuretwa yasoje uruzinduko yavuye mu nama ya Second Joint Military Commission yaberaga i Paris mu France aho impande zombi ubwo ndavuga Ubufaransa n'u Rwanda igisirikare cy'ibihugu byombi cyasubiyemo uko imiterere y'ubufatanye mu bwirinzi iteye ndetse basinyana andi masezerano cyangwa se sinzi ikintu roadmap na byita ni nk'ikintu nyine ngenderwaho ngo nyine bizagena uko ubwo bufatanye cyangwa imikoranire izabiteye hagati y'ibihugu byombi kugeza mu mwaka wa 2025 Ubufaransa igisirikare cy'Ubufaransa n'icyo Rwanda nyine basinyaye amasezerano y'ubufatanye n'uburyo bazafatanya ubwo abi ubwo harimo no gutabarana bibaye ngombwa reka tuzarebe gusa Polonye uzagira wibeshya tera u Rwanda rero ngo Ubufaransa buramanuka Polonye yo niyo yamaze kubyemeza rwose ko iri tayari kugira gute gutabara u Rwanda mu gihe rwaba rutewe n'umwanzi mu gihe neva yaba yaruteye ntabwo bwabwirirwa buze Polonye ntabwo yakwirirwa izi ntabwo yazana twatewe na neva ndetse twatewe na East Africa yose yaba ari intambara ya Afurika Seviate nuko rero zirarangiye reka nongere nshishikariza abantu nyine gukurikirana ibiganiro bya bwiza munabishishikariza n'abandi kugira ngo tujye dukomeza tubane mutabirora twabireka ariko iyo tubonye mwabirebye natwe duhataho icyo tudafite ubwo nyine kiba cyabuze aho bibonekeye tuzajya tubibagezaho nuko rero Rakarida Guest Garden Limited hariya mu kagari ka Kibenga mu murenge wa Ndera abantu muturi aho ngaho mwese mugerageze mujye kubookinga mujye kuharuhukira mufate icyo kunywa n'icyo kurya muhakorera ubukwe hanyuma ibintu bigende neza mubahamagare kuri 0772 40 49 79 79 niba mbivuze nihuta usubize inyuma wumve izo nimero hanyuma bahamagare kwasoza rero hanyuma uruvugiro ni mu biganiro bikurikira mbuzo muri mu mpera z'iki cyumweru yes uyu munsi mwe yamune kumwe na Denis Nsengiyumva na Rutagengwa Viateur nawe ubutaha ciao ciao.